reka ntugire ngo wikaza udukurikira ibihe byose hano kurishamiti ivi ni izere ko umeze neza nshuti bakunzi bacu mwese mubana natwe ibihe byose murabizi tuba tuba amakuru y'ibibera mu karere ka bigari tuvuga ku rwanda uganda tanzania repubulika ya demokarasi ya kongo uburundi n'ahandi hatandukanye ariko tudate inzereka tujye kuri iyi nkuru nyakubahwa perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame burya afite amateka akomeye murabizi afite amateka akomeye cyane cyane nyuma y'urugamba rwo kubohora u rwanda ndetse no guhagarika jenoside yakorewe abatutsi hari ibintu byabaye kera kera abantu b'iki gihe bumva bakumva n'ubwo bwa mbere babyumvize bakumva ntibari babizi bakumva birabatunguye muti rero byagenze gute reka nkubwire ko yagaragaje yuko nyuma y'urugamba rwo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi yanze kuba perezida wa repubulika mbega baramwinginze ati nyaboneka wabaye ari wo utuyobora arabyanga nimba mubyibuka nyuma ya jenoside bwanya kuba perezida wa repubulika ari perezida akaba yari n'umugabo mukuru w'ingabo z'u rwanda icyo gihe rero uwo ari perezida yari pasiteri bizimungu murabyibuka hanyuma rero niba mubyibuka neza ndongo yari pasiteri bize mu ngo umurabizi hanyuma rero icyo gihe kagame bamusabye ko yaba perezida wa repubulika hanyuma rero aravuga atoya E, ntabwo niteguye ndetse avuga ko yirindaga ko yazagira uh, hazagira utekereza ko cyo yarwaniraga ni ingingo o kagame yagarutse mu kiganiro yagiranye na ntv yo muri kenya cyagarutse ku ngingo zitandukanye zirimo politike y'u rwanda ndetse n'ikibazo cy'umutekano mu gihe gikomeje kuba agaterera nzamba muri mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo Abajijwe rero n'umunyamakuru uko yakiriye kongera gutangwa nk'umukandida mu matora y'umukuru w'igihugu n'ishyaka rye rya rpf inkotanyi perezida kagame yavuze ko ari inshingano yemeye kubera amateka igihugu cyanyuzemo perezida kagame mu magambo ye babwiye nti ntabwo mukwiriye gutegereza umunsi nzababwira ntibibirahagije ntabwo nzakomeza nzakomezanya namwe narababwiye ntidiremera izi nshingano rimwe na rimwe mu buribwe yavuze ko yasabye ubuyobozi bw'ishyaka rye kureba undi muntu ushobora kuzamusimbura mu myaka iri imbere kandi bigakorwa atabigize mu uruhare ahereye aha perezida kagame yagaragaje ko na nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi yasabwe kuba perezida ariko arabyanga kuko yumvaga atiteguye ati numvaga ntarabyitegura naravugaga nti niba bizaba bizabe nyuma ariko atari ako kanya narabwiye nti ntabwo nshaka ko hazagira utekereza ko narwanaga kugira ngo mbe perezida kubera ko nta nubwo narinzi ko uyu munsi nzaba ndi muzima Yakomeje aravuga ko ati naravuze ntimureke turebe undi muntu nzaba ndi mu itsinda ry'abayobozi kandi tuzafashe uzaboneka wese ibyo rero nibyo byabaye hati hari abakandida bambaza icyo ntekereza ndababwira wenda uyu ni we ukwiriye perezida kagame rero yagaragaje ko kimwe mu byagendeweho hatora nk’ugomba kuba perezida ari umuntu wagombaga kuba amenyereye igihugu ndetse abaturage bazi kuruta gufata umwe mu bahungutse uko niko pasiteri bizimungu yaje kuba perezida ariko nyuma y'igihe gito aregura perezida kagame yavuze ko nyuma yo kwigura kwa perezida pasteri bizimungu kubera amakosa hari abamwegereye baramubwira ko ibiri kuba byose bari barabimubwiye ati nyuma uyu mugabo bizimungu yaje kujya mu kibazo aha yaje kujya mu bibazo bamwe mu bantu baraza barambwira bati twarakubwiye twaraje ubushize uratwangira none ubu gute uzabyanga uko niko yabaye yabayeho perezida ati uko niko nabaye perezida nta kiro cumi na zirindwi z'ukwezi kwa kane mu mwaka wa bibiri nimba mubyibuka nibwo perezida kagame yatowe n'inteko ishinga amategeko ndetse abagize guverinoma ngo asimbure Pasiteri bizimungu warumaze ibyumweru bibiri yeguye yayoboye ye imyaka itatu nka perezida w'inzibacyuho umuryango warpf inkotanyi niwe wari ufite inshingano zo gushaka perezida usimburo warumaze umaze kwegura ryitoyemo abakandida babiri bagombaga gushyikirizwa inteko ishingamategeko kugira ngo itoremo uko itoremo uba perezida mandaye Ma yambere yayitoriye mu mwaka wa a namajwi 95 na mirongoeda ya kabiri yariyo muri 2010 ubwo nabwo yatorwagagiza amajwi 93 natatu itegeko nshinga rero rya riri icyo gihe ryagenaga ko umukuru w'igihugu atagomba kurenza mandeebyiri gusa ku busabe bw'abaturage barenga miliyoni eshanu inteka ishingamategeko yaravuguruye itegeko nshinga yemerwa kongera kwiyamamazamubibri na cumi na karindwi ibyo byo murabyibuka nivuba icyo gero yagize amajwi mirongo cenda n'umunni ice mironoidwi nicenda ku ijana ahigitse mpayimana filipe wagize zer bie mirongo bidwi na bitatu ku ijana na dieri habineza frank wagize zei mirongo inen'umunani itegeko nshingaro ryaravuguruwe muri bibiri na cumi na gatanu rimwemerera kuba yakwiyamamaza kugeza muri bibiri na mirongo itatu na kane manda zindi zikurikiyeho zikaba ari imyaka itanu itanu aho kubirindwi yari inteko ishinga amategeko niko yabigena muri iki kiganiro perezida kagame yagaragaje ko abantu badakwiriye guhangayikira u rwanda rwa nyuma ye kuko rumaze igihe rwubaka inzego z'abantu n'abantu atsikerezo ikerekezo kirahari twashyize imbaraga mu kubaka abantu kubaka inzego dukomeza no kugenda twongerera imbaraga kugeza aho icyo gisubizo ikibazo cya nyuma ikibazo cya nyuma ya kagame bizabonerwa igisubizo nyuma ya kagame twashyize imbaraga mu kubaka inzego kubaka abantu nimba ivuga ko ntazongera kwiyamamaza ndabizi mu buryo bwihuse abantu bazajya hamwe babona umuntu umuntu uzaba utandukanye nanjye ariko bishoboka ko azaba anashoboye kundusha ibyo birashoboka cyane yavuze ko ari mu gihe hazajyaho umuyobozi udashoboye izi nzego zubatswe zitazabyihanganira bakunzi bacu rero nyakubahwa perezida wa repubulika paul kagame yanavuze ku yanavuze bwa mbere kuri kiseke di ntabwo ari ubwa mbere ariko yavuze kuri kiseke di nabyo ngira ngo dukomeze tubiganireho mu byumve ubonye ibinavuze yabwiye perezida kiseke urebye n'igihe byahereye wavuga ngo burya perezida kagame ariihangana pe ari hangana muti rero byagenze bite murabona nimba mubyibuka neza hari gihe igisirikare cya repubulika demokarasi ya kongo kigeze no, kirasa mu kinigi hara mu karere ka Musanze noneho icyo gihe umukuru w'igihugu mu by'ukuri byaramubabaje kubona abaturage donc aba abasirikare b'ikindi gihugu barasha ibisasu bya rutura bibyangije imitungo y'abaturage kuko nimba mubyibuka igisasu kimwe cyaragiye kikubita ku kabari 'umukozi kumu, kumu, donk k'umuturage karashwanyagurika ndetse n'ibikoresho byari birimo birangirika yewe inzu nini yarangiritse bikomeye ku buryo ari ibintu byavuzwe cyane ndetse habe igihe abantu rumva bafite ubwoba bavuga bafata ibi ni ibiki kandi noneho nta nubwo byabaye umunsi umwe ubwo rero nubwo rumva ku ruhande rwa kongo bavugaga yuko babikoze ngo bibeshye ngo ibisasonga byabacitse ariko noneho biza kugaragara yuko babikoze babigambiriye kuko urabona igisasu kizava mu wenda muri rucuru kikambuka kikambuka karere ka rubavu kikambuka karere ka nyabihu kikaza kikagera mu karere ka musanze mu by'ukuri bigaragaza yuko ari igisasu barekuye kandi cyari kiremereye ibyo bintu rero byababaje abaturage abaturage bagira ubwoba baravuga batari bati noneho dushobora kuba tugiye mu ntambara idasanzwe urumva kugira ngo utere igikombe nk'icyo ngicyo mu baturage rimwe na rimwe ntibabikoze bazengukiragwa hehe uko byagenda kose byagombaga gukomeretsa abaturage bamwe bakavuga bati si basi niba ari n'ubushotoranyi kubera iki ibatarashe ingabo nyine ngo bahangane nk'ingabo kurasa mu baturage ni ubu bwa nabi rero icyo gihe byabaye ibintu bitamenyekanye cyane cy'u rwanda rwabwiye repubulika y' demokarasi ya kongo n'ubwo icyo gihe u rwanda rwanditse ibaruwa rugaragaza uburyo rubabaye bigaragaza uburyo abaturage babigendeyemo ariko icyo gihe repubulika y'atampumvasi ya kongo yari yicecekeye ubona yuko nta n'ikintu biyibwiye rero burya ntabwo burya ibintu biba burya haba habaye ibintu byinshi bikomeye kandi bitandukanye burya perezida kagame yaganiriye na mugenzi we felix Tshisekedi kuri iyi ngingo hanyuma ari hari ibyo bemeranyijeho hari ibyo bavuze hari ibindi bintu byatunguye nyakob perezida wa republika y'u rwanda icyo gihe kuko cisekedi mu magambo namenye mu namenye n'uko icyo gihe Tshisekedi yaramwihoreye ariko reka twinjire muri iyi nkuru neza nubwire byagenze gute president paul kagame rero yatangaje kubwo ingabo za kongo zarasaga ibisasu mu karere ka musanze mu murenge wa kinigi ho mu karere ka musanze yihanangirije e, mugenzi we president Felix antoine cisekede gusa ngo biza kurangira republika demokarasi ya kongo yanze guhagarika ubushotoranyi ku rwanda iri rero ibingibi umukuru igihugu yabigarutse mu kiganiro kihariye uh, yagiranye n'umunyamakuru James smart gukora televiziyo yitwa ntv yo muri kenya perezida paul kagame rero yakomoje ku bisasu ingabo za repubulika demokarasi ya kongo zarashe mu kinigi mu myaka ibiri ishize ubwo rero yarabajijwe niba hari ingabo rwanda rwaba rufite koko mu burasirazuba bwa republika ya demokarasi ya kongo nkuko bikunze ho na amerika amaraporo menshi atandukanye na base baeisiper ni inzobere za roni rero ni inyuma y'igihe rusabwa n'ibihugu ndetse n'imiryango ikomeye ku isi guhagarika ubufasha kure mu makumyabiri ndetse no kuvanabwanga ingabo zarwo ku butaka bwa repubulika ya kongo perezida paul kagame yongeye gushimangira ko mu gihe cyose umutekano w'u rwanda ubangamiwe ngo ntawe akwiriye gusaba uburenganzira bwo kuwurinda nimba mwibukira ijambo jambo yari no muri ethiopia aravuga ati reka mbabwire ati nta muntu nkeneye gusaba ibisobanuro nta n'uwo nkeneye gusaba uburenganzira cyangwa se ngo tubidisikiteho mu gihe mu gihe umutekano w'abanyarwanda ure ubangamiwe hanyuma rero uyu munsi rero yavuze ati navugiye imbere ya kamera ko mu gihe umutekano w'u rwanda ubangamiwe nta muntu n'umwe nkenera gusaba uruhushya rw'icyo cyo cyose nsabwa gukora kugira ngo abanyarwanda barindwe batekane perezida paul kagame muramuzi ntabwo nyine nta mikino niba nyine ari umutekano w'abanyarwanda aho ngaho nta disikisi nta n'ubwo mujya inama cyangwa nyine ngo akubwire ngo murabona ngo isubungu twabi aha ubu nyine agomba gukora icyo agomba gukora yarabyivugiye umukuru w'igihugu rero yasobanuye k frdc frdec kiragisirikare ukuvuga kiri gisirikare cya kongo cyarasaga bwa mbere mu kinigi ngo yihanangirije Felix Tshisekedi akanamusaba ibisobanuro gusa ngo byaje kurangira undi yanze kumva arabyihorera mu magambo ye ati muri na makumyabiri na kabiri za repubulika demokarasi ya kongo zarasaga inshuro eshatu ku butaka bwacu zikoresheje imizinga iremereye nabwiye buri wese harimo n'abayobozi ba congo byabaye rimwe hanyuma dukorera inama Nairobi ndetse na perezida wa congo yariyo baramubwiye nti ibi ni ukurengera uri kujya kure cyane yakomeje agira ati hari bimwe mu bisobanuro yampaye nanjye ndambwira nti mu gihe cyose ibisobanuro ari byiza ndi bubyemere nta kibazo kibirimo perezida kagame rero yavuze ko bisa nkaho cisekedi yafashe ibyo yamubwiye nk'ibyoroshye kuko nyuma y'inama ya nairobi ibyo yari yamwihanangirije byongeye kubaho ku nshuro ya kabiri ndetse ya, ya gatatu kuko icyo gihe bateye ibisasu byica abaturage yunzemo ko nyuma y'uko FRDC yari maze kurasa mu majyaruguru yifashishije bibunda byo mu bwoko bwa bmvintae cha, ikica abaturage ari nabwo yasobanukiwe ko ntawakwiriye gusaba uruhushya uh, rwo kurinda rwanda haravuga ati ntabwo nkwiriye kugusaba uruhushya nta n'ubu nenda nta n'ubu tubidisikitaho kubera yuko abaturage ntabwo nshobora kwemera bapfa ndeba rero icyo gihe hari habaye imirwano ikomeye mu by'ukuri ukabona ko fpr ndetse iri gushotora u rwanda mu buryo budasanzwe icyo gihe fdr iyi ngiyi murabizi igizwe n'abasize bakoze jenoside yakora abatutsi mu rwanda mu gihonu magana mirongo na iri muri republika demokrasi ya kongo ndetse ubuyamaze kunyinywana neza kunyinywana neza e, n'aba ni, ni, na, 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 na basirikare ba congo ku buryo bakorana nyine mu bikorwa bitandukanye muri make icyo gihe barakoranye mu kurasa ku butaka bw'u rwanda nimba munabyibuka hari bamwe mu ba fda bafatiwe ku butaka bw'u rwanda mu kinigi ndetse n'abaturage babifatiye baravuga bati muje guhungabanya umutekano w'u rwanda so rero nyakubahwa perezida w'u rwanda paul kagame mu magambo ye yavuze ati reka mbabwire nta muntu ngo ngombwa ibisobanuro nta n'uwo nta n'uwo nsaba uruhushya ngo mbabwire ngo nyaboneka ngo mwanyemere ngo nkarinde umutekano w'abanyarwanda oya yabivuze yeruye yuko ibyo bintu bidashoboka rero muri iki kiganiro yagiranye n'uyu munyamakuru yavuze ibintu byinshi yavuga ko avuga n'uburyo yatunguwe no kuba muri iki gihe hari ibihugu byiyemeje gufata mu mugongo republika ya demokarasi ya kongo mbega bajya mu ruhande rwayo rero yavuze ko yatunguwe n'icyemezo cyabimwe mu bihugu byo guhengamira kuri guverinoma ya republika demokrasi ya kongo byirengagije umuzi w'ikibazo cy'umutekano muke kiri mu burasirazuba bw'iki gihugu rero ibijyanye n'umutekano muke umazeigiye mu burasirazuba bwa republika demokarasi ya kongo ni ingingo perezida yongeye kugarukaho nayo muri iki kiganiro muri iki kiganiro kandi perezida kagame yagaragaje ko ikibazo cya muventura gifite imizi mu mateka ya kure ndetse ko ari ingingo perezida donka kagame yagarutseho kenshi ndetse ashimangira ko uyu mutwe ugizwe n'abanyekongo aho kuba abanyarwanda nk'uko guverinoma ya kongo ibivuga ati ibibazo byo mu burasirazuba bwa kongo bifite amateka maremare cyane abantu babireba bahereye hejuru ntibajye binjira ndetse ngo bajye mu ndiba ngo barebe neza impamvu dufite iki kibazo imbere yacu ariko hirya y'imirwano iri kuba igahitana ubuzima bw'abantu ndetse igasenyena buri kimwe nta cyiza cy'amakimbirana yo ariyo yose emuventroa wumvise ni abanyekongo kubera ubukoroni e, kugabanya imipaka ingendo n'abantu n'ibindi byabaye ni abanyarwanda ku bw'umuco n'umurage ariko n'abaturage ba kongo nta ruhare na ruto mfite muri ibi byabaye ndetse na mbere y'uko mvuka yakomeje avuga ko aba barwanyi bari muventrua basangiye ikibazo n'abanyekongo bamaze imyaka myinshi barahungiye mu rwanda na uganda mu magambo ye ati dufite ibihumbi magana by'abantu nk'impunzi hano mu rwanda zikomoka mu zo bwa kongo bafitanye mutwe wa 23 uri kurwana kandi harabandi benshi muri uganda kurenzbo dufite hano ati iyo abantu bavuga ko mventro yafat ibibihano ni umutwe w'iterabwoba muyandi mu yandi magambo babavuze k'ibihumba magana by'abantu dufite hano nabari ibyihebe cyangwa bba bari gutanga impamvu bakuriye kwanga ubwengihugu bwabo president kagame yagaragaje ko hejuru yiyuze impunzi urwanda rusanzwe rucumbigiye rukomeje kwakira n'izindi nyinshi z'abanyekongo zikomeje guhunga ubwicanyi zikorerwa bushingiye ku moko kandi bukorwa bushyigikiwe na guverinoma y'iki gihugu hanyuma rero kagame yaje kuvuga ko yatunguwe yabajijwe n'umunyamakuru uko yakira icyemezo giherutse gufatwa n'umuryango w'afurika yunze ubumwe cyo gushyigikira ingabo za sadek zamaze kugera mu burasirazuba bwa kongo kurwanya imuventuro perezida kagame yavuze ko yatunguwe n’iyi myitwarire ya bimwe mu bihugu muri iki kibazo mu magambo ye ati igitekerezo cyanjye mbere na mbere naratunguwe nuko ibihugu biri muri iki kibazo bishobora kukinjiramo biri ku ruhande rutari rwo bishobora kugira uruhare mu kintu bititaye ku kuba bishobora kugaragara nkaho biri gukoreshwa n'uruhande riri mu mafuti ahari icyo rubaha perezida kagame byagaragaje ko repubulika y'indangamuntu ya kongo yatangiye kuruhamya no kuruhanya ubwo hafatwaga icyemezo cyo kohereza ingabo z'umuryango wa Afurika y'uburasirazuba Ati “ umuryango wa w'afurika y'uburasirazuba washyizeho umutwe w'ingabo wo kujya mu burasirazuba bwa kongo gufasha guverinoma gukemura ikibazo icyo zagombaga gukora kwarukutagira ugutangirana n'ihagarikwa ry'imirwano kandi ubutumwa bwarumvikanaga neza aho bwavugaga ko mu gihe hari ushatse kudahagarika imirwano agakomeza imirwano izi ngabo zishobora guhashya urwo ruhande ariko ubusanzwe intego yari uguhagarika imirwano no gukurikirana ikibazo kugira ngo hakomeze inzira za politiki mu gukemura iki kibazo mu magambo ye yavuze ko byageze aho dukungu ifata uburenganzira bwo kugena ibiba bivuga ko ingabo z'umuryango w'afurika iburasirazuba ushobora kuza mu gihe u rwanda rutarimo yari ifite izo mbaraga zo guheza zo guheza igihugu mu bigize umuryango ati twaravuze tuti igihe cyose ibi bitanze amahoro ndetse bigakemura iki kibazo u rwanda ntacyo rubura nta nicyo rubura na kuko wari utarimo tuzabigendera kure abazajyayo bazaba bazaba bashaka kubikemura perezida kagame rero yagaragaje ko nyuma y'igihe gito izi ngabo zirukanwe ibintu byatumye atangira gushidikanya ku ngufu n'impamvu zo kuba zo kubaho k'uyu muryango kuko kugeza n'uyu munsi ubuyobozi bw'uyu muryango ntacyo buratangariza ibihugu biwugize kuri iki kibazo yakomeje avuga ko mu gihe izi ngabo zirukanwa guverinoma y'icyinci yasetse yatangiye kwiyegereza bimwe mu bihugu byo muri sadek kugira ngo bijyane ingabo zo gusimbura izo muryango wayeyase ngo bari bari guteza umwuka mubi hagati ya eyase na sadek mu yandi magambo kuba yari yiyemeje noneho gukorana n'ingabo za sadek kurusha gukorana n'ingabo za eyase bigaragaza yuko ari ugusopanyisha iyo miryango akavuga ati eyase ayirimo kandi ifite akamaro ndetse na na sadek ayirimo ariko se kubera iki atavuze ati wenda iyi mitwe nikorane ikindi gikomeye cyagaragaye ni ukuba perezida wa sekete ubwe yarakoze uburyo afata perezida we se ndashimiye bakagirana amasezerano noneho ndashimiye akagirana amasezerano sekete yo kohereza ingabo ngo zijye kurwanya ayo muventurwa kandi yari umuyobozi wa east african community murabyibuka ko mu mwaka ushize uyu ndayishimiye ibyo byose byabaga niwe wari perezida ndeka mbwite gutyo niwe wayoboraga East African Community bivuze yuko ari we wagombaga gushaka utwigoro twose two gukemura ibibazo habaye n'ama ya Nairobi na rwanda kandi yabigize mu ruhare akavuga ati koko bigende gutya na gutya inyuma araza guca aruhinga nyuma agera gutya yigiranira amasezerano y'ibanga na kisekedi bumvikana uburyo agomba kohereza ingabo zo muri gahunda biseta foke izonga buri z'igenda mu buryo busa naho butemewe abanza kubihakana dore yuko ingabo zagendaga babanje kuzambika umwambaro w'igisirikare cya kongo kugira ngo bajijije ariko abo rumva bari abantu byanze bikunze nabbo barivugiye bavuga ibibazo bahura nabyo bavuga byose bahura nabyo muri Republika Demokratike ya kongo muri makiro nsuti bacu ubona yuko iki kibazo cy'umutekano mu rasirazo bwa kongo kizakomeza kuba ikibazo mu gihe cisekeda gikorana na fdl nk'uko abasesenguzi bakomeza kubivuga iyi ni ishami tv gukurikira amakuru yacu n'ibiganiro biroroshye ni uko ukanda handitse ijambo sabusikurayibe ubundi ukajya ubona amakuru yacu kugeraho ibihe byose ndagaruka mu kanya aha tuvuga n'ibindi bigezweho